Kakose ko mbona kabosi aba yacecetse kandi ari ufite deal nzima z'ahantu turi buvane ibintu. None se ngo turarya iki? Umunsi ajya kumvuga iki? Ni mukuru w'ubusamani. Isha nk'igihugu cyatsinzwe bana. Nase ubwo inzara ikundi njyewe niyanze. Nese ubwo iyo ndeshyo tuzayirya. Ntagiye kwiba. Gakose ubundi kuki waryaga byinshi hakurya duharire ngo twese turye. Shaka kunyubara kuri umwana kuri njyewe. Yarega nyine tubyoye ariko nyango ntago nagusekera rwose inzara imeze nabi. Ugomba kwisubiraho mwana. Nk'umuntu mukuru aba afite inshingano rega. Muzi ko akazi nayifite kahagaze mana sindi subiraho ngo temane ikunde. Data we. Akazi kanjye karahagaze. Simubizi. Ese ngo bari njye nawe ninde wakora iki yede? Nase nyikore ngute? Kabose nawe ujye ureka ibyo bintu rwose. Ngaho kindangiye njye kugikora nze mbatunge. Ndagikora ndabizi neza ntari. Umutete uba ufite sinzi ahantu ukura. Inkweto zanjye zarashaje. Iki ngiki cy'amafiriti y'ababyeyi aracyakigaragara. Yabaye se kiriya. Ngaho mva. Mbati ngo si wumva. Petit frère. Mubwire. Menya kabosa twibeta akagira ahantu ajya gufata akantu mwana. Yigora nase uba ubona iyi ndeshyo ye ituruka. Ntago nabima nge ntago nabima se nta kintu nabima kibaho. Nta kintu nabima rwose. Rimwe ko tuzakwifatira. Mwihorere, mwihorere. Ngiye nzi ko muri iyi minsi ibigori byareze. Amapera yareze. Imyembe byareze. Ibintu byose byareze. Ibyo ngibyo ni ibyanjye. Nkanjye wo mwana mba mfite imitaroso myinshi. Umvishe? Njyewe rero reka nzi kuza kubapangira deal. Umvishe? Mfite plan A na plan B. Oya nako. Plan B tuzatuyikora ari uko byagenze ute? Ari uko plan A yapfuye, sibyo? Ngo target mufite ngo kugira ute? Ngandebe. Uyu garamfurera akuriye ubusa rwose. Ngarebe umuntu utinya kwiba. Hago Tano niko yabaye. Tano ntago umuzi. Niko yabaye. Aho bisa nkaho narimo. Bisa nkaho narimo. Nituza kujya kubyira ntuze kuza kutubwira ngo tuze kuza kuguha. Sibyo? Murebe nk'abantu tuvindi mwese ubwo koko mwabara akantu badufashe bakatuvuna amaguru se wowe aya dolari afite yaruzuye. Meri nubwo yapfuye iki ngiki kizika kiriho mana. Kireke mana. Cya gifite imiteto. Mana kwiba ntago ari byo mana. Kwiba ntago ari byo. Ni rwose njye ndakubwiye. Uzajya gusabiriza. Ngasawa. Umva rata nkubwire. Nibyo atadupange neza rata. Kabosi rero kamubwire. Yego rata. Nkanjye kede urabizi mba mfite imipango irenze. Sibyo? Ngenda kumva. Mfite umupango. Uzi wa mutipe bita Ovaji bya bigori bye. Ngandebera waraye. Ngako si ibyo ngibyo utangiye kwigira ni ibiki? Kari umugome wa mutipe man. Umugome se twebwe inzara y'inda yacu ntago yatuma dukora ibirenze. Pango ndi. Uriya mutipe nzi ibintu akora. Bo twiriwe tutariye man. Pango ndi. Njyewe ndamuzi. Sentazokula vyo na papa wanje. Mbese ko ni ibiki? Nyine wowe ntago ubizi. Ibyo rero nkubwiye ngo nyema mfite umupango ujye ubyemera. Ntukansubirishemo kenshi rwose. Cyangwa mwese muguma ahangaha ngende mbitigite njyenyine. Mwumve mbabazi. Nta kibazo. Ibyo bigori mushaka kujya kwiba ni ibyo kwanda. Asa umutipe bita Ovajura mwe. Kagatipe kaba gafite uturinete tuba twarashaje. N'utugofero. Ariko se umva se Ovaji. Nari mbonye ihene. Umva se. Sika kagabo n'ubugofero n'uburinete. Mbagandi gapangu. Ihene nari mbonye hari. Reba ku kintu wakibonye. Buriya kiriya gihene. Kandi haba amafaranga menshi cyane yadutunga ukwezi. Ihene ma mwumva agatekerezo mwumva agatekerezo. Wayotsa kuki nta makara ugira? Oya. Tubwire. Uko abana yikurisha. Wayigurisha. Turayigurisha. None tubona amafaranga bagufasha. Uzi uburyo baguhanamo. Aho ngaho rwose ntabwo twese duhari. Ngaho ndi mubireke noneho nanjye kaniturize noneho. Ese birandeba. Ngaho nyumve. Kandi ntabwo uburyo kivumbura nk'impinja. Ngandorera. Si uno ni umuntu mani. Ihene uziko banayiruka mani. Uzi bagufasha wibye ihene. Erega buriya badufasha twibye utugori byaba ari ibintu bidakaze. Kutaya kwizinisha byarenge. Ihene se basi ko batanagurisha n'ibyo bikweto byawe cyangwa n'ibiki byose ngo tuyishyure. Ibigori ni ukugufata ukarya igiti bikarangira ariko wariye. Kandi kede urukomeza kumenyera. Nakubuje kumenyera. Wapi ntago ari ukumenyera mani. Reka njye nkubwize ukuri rwose. Reka njye nkubwize ukuri. Ahubwo mumbwire mbabwire umupango wo kwiba ibigori. Ko rwose uwo mupango niwe ucamo rwose. Njye ndashonje mani mugire vuba panga vuba mani. Panga ibyo tujye vuba vuba. Ariko Ovaji warafata. Iki? Warafata. Ariko Ovaji. Sika kagabo ko birinete n'umugofero niyiziye. Akahe? Reka nkubwire sasa, reka nkubwire. Umvishe? Niyo warya n'igiti ariko wavaye wabyibushye. Kagaragara ko wariye. Sasa ndajya inyuma yanyu. Ndamuzi ngewe. Ubundi iteka ryose umuntu mukuru niwe ujya imbere. None ni gute ushaka kujya inyuma? Kuki utavutse nyuma? None se wowe uri mugufiya imbere. Uramukurikira nandi ndajya inyuma mbarinze. Ntahagarara bakubita ndeba. Kiba gifite ubwoba. Kiba gifite ubwoba. Ntucyumva se? Ntabwo mba umuntu. Panga mani vuba twigendere. Umva sasa nkubwire. Inkoni iraryana. Umva nkubwire umupanga ariko. Ako wikigira ibintu bya danger. Wikakaze. Reka kugigira, reka nkubwire sasa. Kumva? Uzi ko wogira ngo zo munda zotorosho zokoropye zo muziro. Wale uyu arimo arasliding. Reka nkubwire sasa. Kubw'ibyo ngibyo byatuma tujya kwiba rwose. Niyo mpamvu ikomeye ya mbere Imana yanaduhaye kugira ngo tuze kuza kugira. Mani murabizi nje ndijyanye. Oya, bawitonde. Nese urejyanye nta mupangu ufite. Nese nk'ubu bagufashe wavuga ko ari nde wakoherejemo. Icya mbere gitifu nta gitanga imishinga ngo mumanuke mu mirima y'abana, ngo mujye gutanga umusada ngo mubahige cyangwa mubabagarire. Wumvishe? Wavuga ko ari nde wakujyanye. Reka mpange umushinga wewe tugende kwakwana. Siyo? Egira vanye n'ibintu bikorwa. Sasa umva umushinga. No pozerga nawe guhera harya bivuga ngo ikira 2001 nibwo nawe upanze. Wumvishe? Nako nayo ntaravuka nari mbabeshye umva nawe arasatuje watuje. Nta nubwo uzi kubara ngo tuze ariko ndabizi. Ugiye kwiba ibigori by'abantu utazi no kubara. Imibare niyo nawe watangiye vuba cyangwa tukijyana. Ngareka nze nkubwire rwose. Nubwo yarantangiye nka boss rwose imibare niyo ntaba nzi kubara ibigori umuntu arya wabinanirwa kubibara. Basi ayo magambo yawe ni Toyota turi bumanukane hariya hepfo kugira tubizamukanemo. Wapanze plan vuba tukamanuka. Ngareka nkubwire, Plan A. Umvishe? Turagenda nta bintu by'ibikabyo. Umvishe? Tuhe twihishahisha ukumva? Tukumva inama zawe ntarebe. Yesu ureba se noneho. Kumva? Turagenda twihishahisha ahantu, umvishe? Yaba kurira ibiti, ukumva? Yaba kwisha munsi y'imikingo, umvishe? Kugira ngo atatubona. Kukagufasha urumva rwose. Ni zari zveni zari tarani. Umvishe? Ahita kwica rwose. Ntarebe. Uribuka akaboko uburyo yamuvuniyemo akaboko? Uramwibuka? Izina ntiryamufashe. Wowe ushobora wo kuza kwitwa urutano. Bakudondaguye. Agrafo urabona kino gicucu mani. Naya umupango mfite ntago watuma munamenyera. Nukuhoke inde. Mwakomeza komeza. Nari. Nodwana bitwaza no kwiriza rureko. Cyane akiri. Ariko da ngo burari ikindi gitumye nkohereza. Uri kumva ufite igitekerezo. Sasa uri kumva noneho turagenda twihishahisha twurira ibiti munsi y'imigina, wumvishe? Hanyuma tugende tubyibe. Nituza kumusanga musasa nibwo nibubabwire plan B, kuko plan B iterwa naho mwari muri aho plan A irangiriye. Ishobora kuza gupfa wenda twuriye igiti tukamusangamo, cyangwa kaza gupfa turi koga ya mazi yo munsi ya bya bigori bye akadufatiramo. Umva rero, umva hano nyine niba uzi kuri gupanga yuko izo plan zawe ziri bupfe, umbwire ngo mbe hano hakiri kare. Hoya sibyo rwose, iyo ugiye gupanga business, kuko naho ubundi nibipfa nagiye nkafatwa nkakubitwa turajyana ndazikwishyura. Iyo ugiye gupanga business upanga guhomba no kunguka, urikumva? Rero ushobora gupanga uburyo uri bwije mu nzu. Ariko batwijeje kuri umunyabwenge uzi ibyo plan byawe. Ntago yapfa rega, ntago yapfa. Plan B ni inyunganizi, ntago ari ubwo biba byapfa. Ubwo hari igihe ushobora gupanga kwinjira mu nzu usakaruye inzu y'abandi, wagera mukananirwa gusohoka. Ujye upanga rero, urikumva? Uburyo bwinjiramo n'uburyo uri busohokemo. Sasa gahunda nizo ngizo. Ndakeka ntabwo bamufite. Mva nkubwire. Njyana uriya murima ndawumenyereye. Mva nyine, mva nkubwire. Hari nanjye kumubaza ngo ikira. Kandebera. Ariko nibafata nzaguta muri wese. Nasimba badufata gote. Igicoco wawe. Reka nkwereka ahubwo. Sibyo? Maze umuntu mwe ubwo mwembi noneho iranzu rango murayirara mwiranzu. Nibaramuka bafashe. Iranzu rango muyiraramo. Mushaka mujye kurara. Mbere se ko yayidusige ngo tunayigurisha tuzayigabane utanye. Nawe turanyina cyane kinda. Mwe mwandega. Mwandegera Yesu. Mwitonze kugenda. Wowe imbere twagushyize imbere wowe. Ushobora no gutera intambwe ya mbere kumva rakumva. Imbere wanjye. Ni kiza imbere ari. Jya imbere. Nababwira ati ngiye. Wowe ujya imbere mutoya, ujya hagati wowe nanjye ndakurikira. Genda mani. Ni gake gake. Ni gake gake. Ngomba kurinda ibi bigori kuko ibi bigori nibyo bizanyubakira ejo heza hanjye hazaza. Nkabiri akuzi kurinda. Nzabafata ariko ejo nahageze usanga bamaze kugoboza bibiri, ariko uwo nzafata azaminka. Wagira ngo kurinda uri kurya n'umwembe byo si ubuzima, nta buzima burutumu. Niyo mpamvu nzajya nza mu murima nta murinzi nzashiraho, ndirindira ndya umwembe, ndinda ibigori ndya umwembe. Mbega umwembe, mbega umwembe, humva uburyohe we, humva uburyohe we. Abakenya banyibye ibigori bakanyiba n'imyembe nabamombye, niyo mpamvu ngiye kujya nza nkirindira nkayirya nshake nyenye nanya mu myenda n'undi mba nari imyembe. Ubu ni ubuzima ndakurahiye. Mbese murajya hehe ko mutangiye gutinya kandi twahageze? Dore umurima we nguriye wabonye, uri kumva niho tugiye kumanuka. Mwahabonye, urabona uburyo byeze. Twagiye turamanukira hariya, banza imbere imbere mama. Mama, ibi ngibi ntabwo byeze, tumanuke mu byo hepfo. Asemani, Kedi, kuhagaze vipi? Tuza papa. Nta kintu uri kubona? Kikize. Cyane nta n'ikintu uri kumva? Ntacyo mwana. Ako nta bintu numvise wana. Uriya si wera? Uri kubona yinde wundi? Reka mbabwire sasa, plan A irapfuye, urabona ntabwo twabyiba hano. Muze mbereke tujye ahantu dupange ka plan B. Ndagafite. Imve plan B sasa. Hakusiga mutangiye gushaka kunta muri uru rugamba kandi mva se nkubwire plan B, mva nkubwire. Iyo ndabizi irarya. Uri kumva? Plan B ahantu igeze sasa. Icara ariko ufite ubwoba worushaka no kumuduteza. Wumvishe? Plan B uburyo imeze sasa. Tujye kugenda harageramo no gusimbuka imikuku. Wumvishe? Hari ahantu tumubonye yari yicaye hejuru hari umukuku. Wumvishe? N'imikuku tuzatuyisimbuka n'imisozi. Wumvishe? Hari n'ahantu turi bugere yewe turananyura no mu mwobo w'ifu. Wumvishe? Aho urijyana. Ako nganyumvira. Aho wagize ngo sinda yawe uri bugaburire. Ni yanjye se? Aho siko ufite ubucucu. Nk'umuntu mukuru man. Kandi tano rwose ntabwo tujya twumvikana. Njye mpanga umupango twumvikana kuko ninjye bawupanze. Plan B ndayifite. Tugende turagenda. Njye nifitiye ubwoba. Oya, niwumva inzara ikwishe unkurikire. Yavuze ko ari byo. Twagenda. Action. Mbonye ahangaha bicamo nitsakurisha bino bintu batatubona, sibyo? Sasa turabura imikuku nk'itatu. Wumvishe? Ndetse iki ngiki gifite ubwoba bumeze gutya n'icyo buri bujyane. Umva tuze ariko njye mfite kata yanjye. Wumvishe? Ngiye gusimbuka imikuku, ndabizi iyo dusimbutse imikuku ntabwo tubona. Kandi twebwe nabonaga mushaka inzira nziza. Bamunyura mu muhanda mutarakoze n'umuganda, mureke tugende. Njye ndarambiwe. Ndabeshya? Njye ngiye kurambirwa. Asurambiwe twenda kugera ku gisubizo. Irava huko, irava. Twagiye imikuku tujye kuyisimbuka. Hari uburyo biba bisigana we, aho hantu harabananiye. Ngwino, wowe birimo biraza. Simbuka. Yashara. Umva no man, noneho kati isigaye ni iyanyu rwose, ibigori tukaba twabigezeho. Umbaze ngo ni iyihe? Ni iyihe? Ah, muri za kadage man. Ni iyihe man? Kata ya nyuma isigaye. Turaca muri umwobo w'ifuku. Umwe nababwiraga. Nabibabwiraga mukajya mu murima uretse gatoya. Turawucamo metse kuko ndananiwe mwana. Ngayumvira iki ngiki. Ubundi ari njye nawe mukuru ni. Wose mutu muraca mu mwobo w'ifuku wowe ibintu bishoboka wowe. Nese ko Tom muraca mu mwobo w'ifuku. Ibi ntabwo bibaho. Ko Tom and Jerry se bo bacamo. Izo ni filime. Cyana. Kandi nabikubwiye kandi ndaguhoma wowe. Kandi tubigeraho muramuseka. Ni mwebwe muri buvuge ngo mushaka byinshi. Rega ndabizi. Ndabizi abantu bakuru namwe murya byinshi kuturusha. Nahabonye? Nahabonye kabisa. Hari ahantu hasi urabona hatoroshye twacamo kwe. Urajya imbere. Tubanziriza. Ndabizi rega wohora inyuma tugende. Twagiye. Munsunike gahoro ariko munsunike gahoro. Surika gahora ariko urajya ngo njye mu murubuse nze kuza guhuriramo na yafuko. Ba witonze ariko bayitonze. Murabona ko ibigori none tubigezeho. Nabivugaga ngo nitubigeraho uyu nguyu mukuru aratangira kuvuga ngo plan yanjye nimuyemeye. Muyemeye. Uri umunyabwenge. Genda bite none uyu munsi. Ku buryo ngenda rya nutwokeje. Ko mbona ushaka kujya imbere kandi watwaje ujya inyuma. Guma inyuma. Cyane cyane. Guma inyuma. Guma inyuma. Sasa reka mbabwire ikintu kigezweho. Mwumvise? Tugiye kugenda dufata vuba vuba tununda mu mipira. Ntihagire umuntu utinzamo. Dufite tonze se waretse kwisetsa. Ibintu byose twaciyemo dore ibi ngibi byo byoroshye. Tuzi. Wende. Dufite amasegonda 10 yo kuba tuvuyemo hano. Wabanjije ukumva ariko. Turi kukumva ariko. Dufite amasegonda 10 yo kuba tuvuyemo aha ngaha. Wumvise? Tujya kugenda buri wese afata ibyo ashoboye. Nibyo azarya. Wumvise? Aho man, nubwo nyine ndi mutonya, umva se? Muragenda mungabanyirizaho. Siyo? Reka reka. Naragiye. Umva turamwemeje. Iri ni ikosora, iri ni ikosora. Aho hari ibyashikoye. Batazadufata. Iyo nzu ni yanyu. Ushobora gutuma badufata.